Batuye? Bagiye badatuye. Bake? Ntibatuye. Ararara, ibyo nta n'ubwo byanashoboka no mu buzima no mu maraso, nta n'uburyo Ubukene buri hanze. Wabibwira. Ariko nabwira. Oye, mbabarira. Urabona Ko wari uzi ko utarabaturisha, ubasezerereye kugira ngo bigende bite, ko ibyo wari ugomba kuvugana nabo ibintu Ariko njye bigomba ntabwo kuvugana. mbasezereye, nuko nari mvuze ngo reka nyinge, usanze nifashe birangiye, ngiye n'ubundi ngiye kuvuga ubutumwa. Hari umuntu, urumva? Bwahaye kubazanya aho buragwa ngo gumeze nk'uko umuntu uri, ugasanga bagize Hari umujinya, baragiye. Kandi reka ngwira Manudi, nakubwiye nti dore mu iyi si bisaba kwera imbuto, bisaba kwirinda, bisaba kwerera abantu imbuto ziryohereye, apana za ndimu, ukera amaronji nka turiya turonji cyangwa twa pome. Noneho byarakunaniye, unterereye intama kwari njyewe zari zije Ariko izi zishaka ntama ntabwo ari ko nari nanazitangiye, ko n'ikivi nari nkigeze hagati. Mana ishobora byose, koko kuki nangaga ibyago ngahura nabyo? Ni Ubwo ukubera naje. Ariko Manudi, kuki uhora ushaka kungerageza? Ni Ubwo ukubera ni akantu k'ubujiji kajemo nyine, sinibuka ko ibintu by'amaturo sinabyitaho. Ntabwo byashoboka Manu, ndakuzi. Kose. Narakubyaye ntiwambyaye, uri kunyumva? Ntabwo bagucika, ntabwo bakuva mu nzara z'intoki. Arewe yego si yemwe. Nubwo bushati wagira ngo busa n'ifu maze y'imyumbati, maze ngo bakagucika. Wenda umva igitekerezo ngize. Ngize igitekerezo, ahubwo ukoze hasi unyibutse ibuye. Reka umuntu ufite amadayimoni njye kuyamukuramo. Ariko aratura. Itonde, itonde, ibintu byanjye bibanze bive hano, kuko niba umuntu ni nkaho nawe nitoragure naringushije umunyana, ntabwo Ariko ariko ziriya ntama ninjye bagiye kuzivana mu Abantu ngo nari iwabo. mfite ikintu ndabamaza gikomeye kandi Barabawe se? Gisobanutse. Ubundi barabawe? Bose ni abawe. N'abaje nyine, njye bagiye kubizanira. Hari n'umwe Ndakubaza, wahamagaye. wowe n'abawe? Hari n'umwe wahamagaye, nagiye Ndakubwira ngo kubizanira. urebye imikoshi nabamuruyeho, urebye amasezerano nabasezeranyije, Ryari? bitabaye ibyo ngibyo bidashobora kuba amafaranga batuye. Sha, uransubiza umwuka wanjye natakaje. Ubundi ndapfa, ubundi ndaroha nabi. Ndakubwira ngo uransubiza umwuka Ubundi wanjye natakaje. Ndimo narwana ni Nari ngeze hagati y'ikivi, nari ngiye kucyusa. Ntucushanye we. Ntacyo ndwana nacyo. Ntucushanye, ntabwo ndi igiporoporo, ntabwo ndi Nta kintu ikinyugunyugu. ndwana nacyo. Uzaperereze, ntabwo ari ishu nikoreye. Ubundi ubwo ubundi Ayayaya, Manu, narakubyaye, ubundi se, ndakuzi, umva. Narakwirereye. 1000 batuye nicyo nirirwa asakuriza. Ubwo Yewe, ubwo amasenga ndakubwiye ngo nta nyanda kukayibabaje, kandi nta munebwe ku mamera. Icene si kigeze kinabwa hehe? Nyine nuko bari Kandi bakeneye reka ko umva bari rero. kungendana. Reka ntumbwire Manu, we kuzaje ashaka kunkinisha, ntabwo ndi mubyara wawe. Uko byaba kose ndani nyoko nyanyoko. Ndakubwiye ngo ntabwo bari abantu bose batura 1000 gusa. Ariko se ni bangahe bari abantu bukuru uzi? None Bose se ntawe ko buri ufite wese wenda byibuze niyo ntawe yaje ufite akazi. Byari kuruta ukampa ibiceri, niyo byaba iby'atanu, kuko ntabwo amaturo bagiye kuyafatanyiriza hamwe ngo baguhereze inoti imwe, ntabwo byashoboka. Ni umwe abahagarariye uriya. Ntabwo baturuka hamwe, icyo ni kimwe. Uri kunyumva neza? Ntabwo baturuka hamwe. Koma ni ukuki wanyifatiye? Ni ukubera iki? Ariko njye ubonaga nta gihe natakaje cyangwa nta mbaraga nashizeho kugira ngo ubungana gutyo. Ubwo uriya nari gusengera, ubwo birapfuye nyine, nayo yakiyafata inigenda. Arembesi, nakubwiye ubushushwa bwawe nibwo butuma gutabyibuha. Ntabwo aga amafaranga araga gusa, njyewe ndi kubona uko uzingatiranya amafaranga. Ariko reka nkubaze, mu by'ukuri muri bari abantu bose Ariko se ubundi urimo urasoresha urusengero, ubundi amafaranga uri kunyaka Buriya nayo? Ubundi nkimara kubabona nahise mbona ko ngushije umunyana, kuko mu bantu bose nabonye ntawe utifashije urimo, urukumva? Kandi ukurikije uburyo nabahanuriyemo, ukurikije amasezerano nabahaye, ahubwo no kuba bataguhaye na za rumoroki, ndi mu gihombo. Nayandi isigaranye rero nayo bampaye. Ntabwo nafataga ngaga gusa rero. Ubwo nyine yangarurire. Abantu bangana kure ntabwo baturaga amafaranga gusa, bafatanyije. Ariko Hari abantu waretse bafatanyije kundusha amatungo. koko. Ntabwo ari kukurusha, ndavuga ngo ntabwo nawe wingora, windemereza Manu, windemereza rwose. Ariko rero- Mbabarira, winkura mu mwanya Manu, Iki ni winkura mu mavuta. ikigeragezo, iki ni ikigeragezo Wimenera amavuta rwose. Nizaniye Ariko ni kuki abantu waba udashaka kugira ngo umuntu nizaniye agire abantu, amahoro? ndabasengeye. Ni ukubera iki? Maze kubasengera n'udufaranga banyihere, kandi ubu ni Isenga ubwa ryawe gatatu. riho urasenga, urabishinzwe. Hari urusuku rwigeze rukura ngo rusumbe ijosi? Dore. Nzasenga nawe usenge, uri umusenzi wahagana hehe? Nababaze, aga amafaranga aracari makeya. Bari bangaye? Si bane? Wakuzaje wanyinjirira mu buzima. Ibyo si Wenda ni 4000. Gasopu nangayi, n'undi munsi bazakubwira. Ntukanyinjirire mu buzima na rimwe, ntukanyinjirire mu maraso. Uje uramenya ibyawe, nanjye menya ibyanje. Kandi reka nkubwire Manu, nukomeza kunseteresa ukambiriza ubwonko, nzakubyaruka dutandukane, hagati yanjye nawe habemo gatanya n'undi munsi. Ubu utabeshya, ubu ndinjira mu buzima bwawe, ubuzima ubuzima urabufite? Nta soni. Ndinjira mu buzima udafite. Maze ukifashisha Bibiliya, mpereza Bibiliya yanje. Bibiliya yose ntabwo nayikodesheje. Ngwiki? Ntabwo nayikodesheje ukwezi kose. Iminsi wakodesheje yashize. Ntabwo irashira. Kandi reka nkubwire Turi ku itariki zingahe se? Ni ukuko Manu. Wandyaga mu mibare. Ntabwo nayo gukodesha. Buriya niyo bwa amafaranga 500 ugahishwaga n'ibi biriya yanje, kandi iyi biriya yanje ibaga ya magana nayishoyeho amafaranga. Uri kunyumva? Mpereza biriya yanje. Nabura se n'ahandi nira bibiri? Nzareba isenga ryawe. Nabura n'ahandi nyitira se? Hereza rero umutungo gwari guri hano. Rero nigendere. Uje hehe se? Ariko se Ntabwo harabura birangiye. iki? Ntabwo abantu ntabwo bari bangana gutya, ukabona nubwo buri wese yatura inoti, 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 ntabwo bashize. Arererere. Ariko shaho, ariko urareba ukabona naragize nti nkubaka aya mayeta iyi nzu, ubonaga ko ntayitanzeho amafaranga. Ngarurira kuraho 1000, ariko ubumemukiye ni ukuri kw'Imana. Ngira nte? Ubumemukiye. Ngo ngira nte? Uravuze ngo ngira nte? Ubumemukiye. Ubu abantu ndaje mbikuriyemo ibiceri, icyigishwa nafasha ukwezi kose ndi gutegura ijambo ry'Imana hano nzasoma, ariko reba urayatwaye kura. Ubakuramo ibiceri? Ufite impano yo gusenga wowe? Uwabasengeraga mu rugo rwanda, uzashaka urugo rwawe uzashiramo iteraniro ryawe. Ndakuvuga ngo ni iteraniro ryanjye rya hano ndarikwiyamyeho gasopu wangegerawe. Ngaho se wiva mu mwuka nyine ngo udatukane, ngaho ngarurira. Wameneye amavuta byarangiye. Guki? Uzi ko ari kudendera, ari gushonga, ndi kumva. Birangiye bitese kandi? Ubu wansubiza umwuka nari mfite wowe pumbafu nyangaragata. Ukemereze birangiye kwishakira. Ntegamira nkugarurire. Mereza. Nta nkoko irukaga niyo irutse irapfaga. Mvira mu karasi. Mereza iryo jambo ry'Imana ni munyenye amafaranga. Ndavuga ngo mvira mu Ijambo karasi. ry'Imana ryo Ahubwo kutabara. mbona ibitsi byawe kugira ngo ubone ko nakuye mu rwanda. Ntabwo ndi insina ngufi yo gucibwaho ikoma we, n'undi munsi bazakubwira. Nyirabuteranje dona nshaje mu myaka, ntabwo nshaje mu mutwe, bazakubwira. Saruti mvira hoshi. Umva. Hasoni. Uzabona hari undi muntu winjira hano ngo aje gusenga noneho. Ejo sinibasenga. Nzaguteza ubuyobozi. Ndakubwira ngo mfite impano, ni original we, ntabwo ariyo ntandaro. Impano yihe? Do Nzaguteza ubuyobozi. Ijambo ry'Imana rizabaza. Uzasobanura niba nari mu rusengero. Ariko nyamara reka nkubwire, Imana ukorera, Satani ukorera azaguhemba. Mu muhanda ko oya, genda, ntabwo ibyo ngibyo ari byo, nta soni. Ariko se wowe Nyine wiyerekanye. Sinzi ikibazo. Oya, wiyerekanye, uba werekanye uwo uri wenyine. Tuvuye gusenga koko? Gusenga se bishatse kuvuga iki? Uko wari uri wakubonye, ariko de. Koko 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 koko? Uwo ntazi sinzi nyina buriya wigaragaje yewe no mu rusengero sha, Imana izagutwika wowe, izakubabura. Urana kwihoreye ngira ngo ndebe uri we, uranyiyereka. Ariko se koko iyi shitani irimo kudutera? Shitani, ariko shitani yaragowe, wanyereka nk'umunsi rero uzajya ikuzimu ku buryo azagucanga inshyi. None se koko nk'abantu Ku bari buryo ntaryo. Tuba tuvuye gusenga, wagerageje tugashyira ibintu byacu ku murongo koko? Ubonye abantu baradushungera mu muhanda. Ejo bundi nigiye kwiyambarira mini, nkavuga nti reka nikubitiremo akamini nanjye nizunguze, kuko wari wamaze kumbwira ngo umubiri wanjye n'uwanjye nzawukoresha icyo nshaka, nawe ukoresha icyo Oya, ushaka. ibyo ariko Urangije urambwira ngo ibyo tujye tugomba gusenga. kubirenga, ibyo tugomba kubirenga, twumva ko tugomba kugira umurongo muzima. Uranyumva neza? Hanyuma se uvuye gusenga iki? Urangije nakwiyamya ahasigaye kuba wamere wowe. Akishyura. Urambuza utugambo. Noneho nanjye uduhira, umeze nk'uruyuki we ruduhira wowe. Noneho nanjye Urangije wowe wambereye wowe bite byawe? Nta soni ufite wowe, uraduhera koko uka? Ndaduhira, genda isa. Umva nkubwize ukuri. Agakiza urambitse hasi. Ingashyize hasi noneho. Reka nkwibwire Noneho wa mugabo. nkwereke noneho. Tugende Hano tugere igihe mu uba rusengero. wambereye, hano igihe uba wambereye ra, hano igihe uba wambereye wowe. Ariko njye ntabwo nzajya mfata mu kabuno ngo bidahita. Urabona igihe uba wambereye. Kora icyo ugomba gukora. Nta soni. Turagiye mu rusengero, hey, uze witaratsa, ndabanje ndicara. Ndavuze ngo nguhanagurira umwana. Su Su nawe, su nawe. Nta soni wowe. Ese ndagutinya? Hano urabona ubu igihe Wowe, ukuntu wazunguzaga umuda ngo uri guhimbaza, none ni ukumbwira ngo Si umuda, si uwanjye, ni uwawe. Umuda wawe. Nuko nawe ufite umutungo. Umuda wawe. Ufite umutungo. Umuda wawe, nta soni. Geregwa, kanze nkwereke noneho. Geregwa! Urakaye. Geregwa, Geregwa ari we. Noneho inzi ikibihima. Hariya washatse Inzi kugaragaza inzi iki? Ikintu kibihima. Washatse kugaragaza iki aho wifata ukajya kwicara ukwawe, nica no guhanagura n'intebe ngo wicareho, ukanga kunyicarana? Bivuze ngo nyine ntabwo unyemera, ntabwo nkwiye kuba umugore wawe, sibyo? Hari Mbese rwose. Ariko ubundi genda, ndagira ngo nkubaze, ubundi mwaye hehe ku buryo ntawe umugore we? Banza undebe, ndeba neza, ndeba, ndeba, mwaye hehe? Mbese njye nakubwiye ko umwaye. Kuki utanyicaye iruhande se? Ako nimba urukundo ruba ruri mu mutima, umuntu ahantu hose agenda Kuki wajya ukicara iruhande rw'uriya mukobwa, maze yakwifashirizwa ajya mu mwuka, nawe akajya ngo siri ngo se? Narakumenyere hano ubwo uri mu mwuka, siri ni indimi z'umwuka wowe. None se wowe, igihe twari turimo kwinjira mu rusengero kwanza, igihe twinjiraga mu rusengero, wa mugabo washuhuje we, ko wamushuhuje? We, uriya ni umudiyakoni wicaza abantu. Wamushuhuje. Ni umudiyakoni we. Wamushuhuje. Ni umudiyakoni worohemo. Soni. Ni umudiyakoni. Urabona ngo nicaranye Wandara. ngo n'abagore, nta soni wowe ufite? Nakubonaga ibyo wari urimo byose. Wese Ukagerageza. ko washuhuje umugabo. None bivuze ngo uzi ko uyu munsi ntigeze nanafashwa kubera wowe. Ko wasuhuje umugabo, nta soni? Wabonye aho Ah, umuntu Gererwa! ukaba uri gutambuka, ugatambuka, ugatamba, ugatambuka, ukajya wikubitishwa, waragize ngo hey, ngo sorry, ngo sorry, ngo sorry, aho wakomanga gasa nakureba. Nakubwiye ngo namushyiragaho iki? Umubiri wande? Wanjye. Tubyongere, buri muntu akoresha Si umubiri icyo uwawe. ashaka. Si uwawe, si uwawe. Oya, buri muntu acungane Si n'umubiri we. uwawe. Ah. Uwawe reka uba uwawe, nanjye uwanjye uba uwanjye, sibyo? Gaho. Oya, reka gererwa Koza arazasange mugore. nambaye ubusa. Baretse nze Wa ngiye kwa mugore. Raza rero. Ngo? Gererwa aragiye kuza asange nambaye. Ubwo urasaze, dore ubusazi. Nakwiyambura, ariko jyewe nakwiyambura. Ngaho nyine fata ubyereka abakozi. Si wese uvuze ngo umuntu ngo umubiri we ni uwawe. Ubwo ni ubusazi, ubwo ni ubusazi. Yewe, ari ariko nk'iyi nturi yagiye. Umugore koko. Yewe we, yewe. Umugore koko, Mana yanjye. Izina ry'Imana, ntawe uhari wamukubitwa n'inkuba. Yewe, waje ukagira imyanda umvanira muri iyi nzu, ko numva narakaye, mfite umujinya mwinshi. Vayo hano, karame inkoni. Tera kuri bibiri, ntawe ukeneye kurya. Jyana, jyana, jyana ujugunye ni byose, genda ujugunye, jyana hanze byose ujugunye. Ndavuze ngo ibi byose genda ubijugunye, maze ndebe. Nagenda bijugunye, ntabyo nshaka kurya, nawe ntabyo uri burye kandi. Ajugunye. Jugunya kure, ihutane ariko, jyana. Ntushaka kugenda umena hariya mu mbuga, uri buhakubure. Kano gasosi ko kari karyoshye, ariko genda ubimene, bimene, bimene, genda nawe basarura uyajugunye. Byose? Genda, genda n'amasahani ujugunye. Gahambirwe. Niki ninjye nabyo? Genda ujugunye, nushaka usandarize hanze aho ngaho. Nabijugunye. Ntureba? Geregwari, garuka hano. Nkwereke rero. Uretse gato, jugunya. Umva nkwereke. Geregwari, ngwino, ngwino nkwereke ibindi bintu. Yavuze ngo umubiri wanjye ni uwanjye. Jya hariya unyitegereze, undebe. Ngiye kwiyahura, undebe. Ntabwo wambwiye ko umubiri ni Oya, uwanjye. mabuze ibyo. Umubiri si uwanjye, twambwiye ngo umukoresha icyo ushaka no gukoresha. Geregwari, ngwino, ngwino. Geregwari, reba, rimwe, kabiri. Ambara. Wahita niyambura umubiri ko ari uwanjye. Oya, mabuze. Ahubwo gererwa maze nkwereke. Enda, enda, enda. Twaramuhereze. Enda, ishati si yanjye, enda. Ishati wakigwa niyo naguhayemo. Jugunya. Ishati naguhayemo akazi. Ishati ni yanjye, ariko niwe uyambara se? Ntabwo naguhayemo akadodo. Jugunya umwanda, jugunya maze ndore sha. Jugunya. Ikoti. Jugunya maze ndore. Ariko reka nze nkwereke. Sha, ahubwo uretse sha. Geregwa. Niko bigoye, yo nanjye yawe. Jyana, jyana, genda ujugunye, jugunya, jugunya. Iyi? Jugunya hanze, genda ujugunye, jyana, jyana kahambere, yijugunye maze ndebe. N'ingiyi igigira isohora, uyijugunye. Sha, uretse nze sha. Aha, geragwa, geragwa. Enda, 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 jugunya ikadire yanjye. Yes. Ikadire yanjye. Najugunye, najugunye. Ikadire yanjye. Najugunye. Yawe se, cyawe kiri muri iyi nzu ni ikihe? Ikadire yanjye yajugunye. Najugunye. Ikadire yanjye. Akira, jugunya, jugunya, kandi ujye ujugunya hariya kure, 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 kure. Ikadire ntahiye. Ntabwo yimanika. Ikadire ntahiye. Ntabwo. Tena iyo kadire nyijugunye. Ikadire ntahiye. Nyine mabuze yavuze ngo Umva mubwire, ahubwo wangutumye. Iki? Genda ushakire abapagasi. Azanye iyo kadire. Yijugunye. Mabuze yavuze ngo ni nyijugunye. Jugunya. Musi ukwigundira, kwigundira Jugunya. nini? Jugunya uwo mwanda simushaka. Geregwa. Jugunya maze ndebe. Umva nyirampari y'igicuri, reka jyewe nawe turebane noneho ku izina ry'Imana n'ibindi byose ushobora mu nzu uterura ujugunye. Geregwa. Uje kwitunarika ahangaha. Geregwa. Ko tunaritse ahangaha. Geregwa, sohoka. Ubuzingo uri kumpima. Ubuzingo uri kumpima. Ikindi kintu ukunda ni iki? Ya bogisa yawe. Ya yindi y'amata. Inde. Ya bogisa rero. Ngiye kwiba. Ya bogisa. Ya yindi nshyashya nakuguriye. Ndayijugunya. Ndahita nkuribwa none. Ndayijugunya. Ndakujugunyiriza wowe. Nta soni. We nawe utajugunya ibyo tutaguhaye. Uze ngo harimo ugiye kujugunya. Tujye tubijugunya ariko ubundi. Urongera gukoma gato n'amarido ndayamanura bayatwara. Ariko se madame. Shara hasi. Ticara nyine. Koko. Ko tuvuye gusenga. Nakomeje kuvuga. Abadayimoni bawe baba baguteye. Ibi turimo ni ibiki? Si ibipagani by'iwanyu. Watuje tukaganira tugahuza. Kuganira ibintu twamaze kubijugunya sabi. Hari n'ikindi ngiye kujugunya. Watuje tukubaka urugo rwacu. Ako ni wowe ndakaza. Ubundi nkunyuze ukavuga uti umugore ufite n'umwe. Hari icyo byatwara. Genda gashura. Umva nkubwire. Ahubwo ndibutse. Wibutse iki? Ndibutse noneho umva. Ibintu byo kuyihingagura. Bayihingagura tuyibure yose. Tuyibure. Uhinze iki muri credit? Uzishyura iki? Uzi amagambo wavuze. Iyi yihinze n'ibyo waguhinga. Wowe uzi amagambo wavuze. Jewe. Uzi amagambo wavuze. Jewe. Urayibuka wowe. Jewe navuze iki? Agasuzuguro noneho. Nigeze mvuga ko ugona. Ugenda ubwira abantu bose. Jewe nigeze mvuga ko usura ibisuzu wagira ngo bari ibishyimbo bigaze. Umva. Ibisi byavuze. Ibisi byagiye avuga. Gera ngo haryo. Ubona nkubwiza ukuri. Gera ngo. Umva. Ndavuze ngo ibintu byose bigiye guhinduka isosi. Ako umuntu w'umugabo aritoratoza ke. Oya. Noneho n'ibyo kujugunya. Noneho birore. Kuko agasuzuguro kawe noneho karakabije. Karakabije. Tugiye mu ngome. Karakabije. Bimenyere ko tugiye mu karakabije. Mbanza nkwiye kuwoje. Wowe uratinyuka nk'umuntu turara mu buriri wowe. Dore mbese. Dore. Dore. Ntabwo wari uzi ko ntuzi twa pompaje. Niba ushaka ko turwana turwane noneho tujye mu mitsi. Uretse ko pompaje nziza. Urumva koko wifuza kurwana nanjye. Urumva koko iyo shitani bayaguteye bayaturutse. Nzi nifuza kugira icyo ngukora. Se wanze tukubaka urugo rwacu. Ako banza urebe ibiro ufite. Ubundi ubunyicereye sinahera umwuka. None se wakabimenya. Urakora ubuntu bw'upompaje bwa nta kigenda. Waretse tukubaka urugo rwacu. Cyangwa ngo ukange. Sinyo buri kanya buri munsi mba nkusaba ko twakubaka urugo rwacu rukagenda neza. Aya mafaranga ariko ndaguha amafaranga se ariko munyumvire ndaguha amafaranga yo gukorera amafaranga muri iyi nzu. Ntabwo nicyo bambwira amafaranga ko sigishinga ingibi byashaje. Ndaguha amafaranga yo gukorera amafaranga muri iyi nzu. Izina ry'Imana nta mafaranga uri bumpe. Nta mafaranga uri bumpe. Ntayo nguha. Izina ry'Imana. Ntayo. Mama bure nyina yako gusa ndayijugunya. We. Geragwa. Geragwa. Enda. Enda geragwa. Genda ujugunye. Jugunya sha. Jugunya. Maze naye ndore. Wamubara ujugunye ibyawe. Urajugunye ibyawe turaserera. Umva sha reka za ruba. Uhurire sha. Gasa neza ni byiza rwose tubajyana ibishyashya bitu. Cyangwa umbwire we nyine nimbari ariko kira kintu kimeze nk'inkongoro. Cyacu ntabwo nakiguha. Wowe ikintu ndaguha ibi byose urebye. Kiriya kitarimo. Reka nkubwire muzehe. Urabima byose ariko. Ndongera 2000. Oya. Kiriya kireke kiriya cyangwa rishano. Wowe nkweretse garama kuvureye. Na garama shuka rwose. Ni mashya wagira ngo nibwo kiba mu isukari nabyo ukuntu bibonye. Kwanza nari amafurushiti. Byose uterurane ujane. Nubwo umpenze ariko mpaye imari nziza. Nawe kumbwira ngo ndaguha cya gisabo. Uziko byagira ngo byaduguriwe hanze. No bano bantu afite se wabonye na se ko nyina mushiki wawe nyina nyirasenge wa mubyara wa nyina wa se ko wa mushiki wawe ko nyina wa nyirabukwe wa nyina wa mubyara wa mwanyi wa nyina wa se bukwe wa nyina wa se. Uwo ngo rero abaga mu Butaliyani. Niwe bagendaga bakagira bakamutuma ibintu, wakagenda akagira ate, akagenda akabizana, bimwe bikagenda biraca mu nyanja. Niguriye imari pe, umuntu wese azageza mu rugo iwanjye azajya avuga ati se ntuhashe. Ariko uramenze. Burya kuva na kera ntabwo nigeze ncuruza ibintu bidafite karite ubundi niyo ya mbere. Ugize umwaka usanze televiziyo ejo bayijanye. Ejo televiziyo nayigurishije kiriya gihe kwa Kasiyani gifite urutwe rumeze utandabuye kare kuko simba narayitwaye nini nakakumenye se bampaye ngahe amakuvure narivugira nzayarebamo rwose ndebe televiziyo. Televiziyo uzi ukuntu banyumitseho urutu ako yagucitse we puse ya 90 iriya firigo yo tutavuganye ngo twumve ibyayo. Iriya firigo hari umuntu ugiye kuja kuyifata yampaye 13,000 ndaguha 15 ndakongeraho 2 byarangiye ntabwo ari iki. Kandi atubuje ngo yari yarayiguze 3,000,000. Urayamusubiza none se umubwire ngo nyine ngo byanze. Dore uza agamaruto bagiye barayigura kuri 300 nabwo nuko bateye baza kugafata. Nose akorera nawe wampaye kirakabutinze. Oya nyine nawe nuko duhubiranye ndavuga nti ibi bikoresho byo mu nzu byo mu gikoni byigucika. Ariko dore ubwo nuko bitashoboka iyi nzu nayo nuwambi 80,000 yayijana. Umutako mu nzu twora tugurishije nkakahe hakariye aka ngaka akasi nkaka karakamanitse hariya kariya ye hafi arega biriya ni ibintu umuntu wese aba arinjira agahita akubita ijisho ngo ibyo ngibyo byagukoraho wankubita igikoroto cy'ijana. Dore ahubwo aka ngaka aka utu utumbwira igiciro. Oya ibyo bishire aho ngaho byo nibyo n'ubundi bintu amandi kwanduranyiriza ubwenge nta n'ikintu mba ndakura. Ese aya ni amagi? Aya ni amagi. Sinabimenye ibyo nabisanze ahaguco cyangwa uguraga amavisi ukiterurane n'izo ndabyo nkuko ari byinshi ntabamenya ngo icyo cyahavuye biterurane. Kinajya kucikora ndajya kugura n'ubundi vaze ntabwo zihenda. Ariko rero iyi modoka nabona umukiriya namukushakira ndenzanye n'ibisaza bifite amafaranga ibyitano bari kuba baguhenze cyane. Yapfuye ntuza karaburateri bo bayikoresheje 150,000 ntacyo nimba babona 70 bayijana ko ntacye bacurisha kwa kuko ntacye boss yarazibitse bo bacurisha kwanza ntacyo wowe gura ibi byawe ibindi tuzaba turabimenya nyuma sibyo se. Hariya twemeranyije angahe? Twemeranyije amakuvureri ni 3,000. Amakuvureri 9 3,000 ubwo kuvureri amashuka 8 ku gitani amasorori n'amasahani byose twari hamwe 12,000. Wamaye ukimpaye pe nubwo ukinyima igikisi iki kiriya ni oya ariko oya sinakubwiye ngo cyawe kojya kugitungura urutoki ufata 12,000 bira byose nakubwiye nayo ndaguha 9,000. Ariko rero konyi bakwizera ry'Imana. Naturuka akira kweje umayaga ayo na avance ibi aya ndayaguha ma 5 usigarana 4,000 4,000 urabimpuje gufata ibintu byawe. Oya yewe nanjye ntabwo nagemera nusujya kumubwira ubusabusa naranguza iki gamarira ikisi grande uramenya ngo ndi urarangura mfasha ibyo ntabikureba. Okay nanderaga ndi umushoramari ngarurira 3 gute nyine nsigira ibi 5 ngarurira 4,000 urabizana uje gufata iki imari sibyo kandi uraza sanga hera ngiye kuguha isaha uzi saa uva ubwire hoya oya uza saa 5 z'ijoro uraza saa 5 z'ijoro basinzi oya urayimbwira ntuze amazi inyi ngarurira shaho mu bitandira firigura 100 shaho 5 zigira 5 ndagwa 3 nta gazana bwa firigo nayo urayijana firigo y'ibihumbi koko ya 3,000,000 ugiye kuyigura 3,000. Ayo ufasha ugunzwemo ingahe 1,000 kikinyongera ku ibyo bine bwo inoti ya 5. Ndayaguhanyije hanyuma se ira mu gikari urasohokera mu gikari ira tapise mu isaro. Manzu ujana ibi twumvikanye, ibindi biraza nyuma, sibyo? Sibyo, sibyo? Kandi nakubwiye ko ibindi byinshi hano byafashe. Ndaca hariya nyine mu muryango mukuru. Oya, izi saha ni cana mu gikari, usohokere ruguru, ujye wurire ingazi unazamukira. Dore sha. Ubu ni uburozi mabuja avuye kuzana bwo kwica databuja, ndabumubikiye.